kazi wa makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye Habimana Abdul, amakuru agarariwe na Alphonse Kwahirwa. Ikaze makuru yo muri joto tubabwire ko Perezida Paul Kagame yafunguye ku mugaragaro inyubako ya Radiant iherereye mu mujyi wa Kigali, ikaba ari inyubako y'ikigo cya Radiant Insurance Company Limited gitanga serivisi z'ubwishingizi. Umukuru w'igihugu yatashye inyubako ari kumwe n'umuyobozi mukuru wa Radiant Insurance Company Limited ariwe Mark Rugenera. Yanagarutse ku bibazo bikigaragara mu rwego rw'ubwishingizi, asaba inzego bireba kubikurikirana ndetse bigakemuka. Yanagarutse ku muyobozi mukuru wa Radiant Insurance Company Limited wamushimiye, avuga ko yifuza ko ibikorwa by'iterambere bigera kuri bose. Yanavuze ko abandi bashoramari bakwiriye kurebera kuri iki gikorwa bakarushaho kongera ishoramari mu bikorwa byabo by'ubucuruzi. Yanagarutse ku bagira imikorere mibi, avuga ko ikiguzi cyo gukora nabi bigira ingaruka nyinshi zitari nziza, bigateza igihombo gishobora no kuba kinini kurushaho. Inyubako ya Radiant Insurance Company Limited ifite agaciro ka miliyari 22 z'amafaranga y'u Rwanda, aho yubatswe mu gihe cy'imyaka 5. Izaba ifite metero 35 z'uburebure, ikazaba ifite amagorofa 13 arimo 9 ari hejuru n'andi 3 ari munsi. 80% by'ibikoresho byubatse iyi nyubako byakomotse mu Rwanda, mu gihe ibikorwa byo kuyubaka byose kuva mu gishushanyo kugera ku gusiga amarangi byakozwe n'abanyarwanda. Umuyobozi mukuru wa Radiant Insurance Company Limited Mark Rugenera yashimiye umukuru w'igihugu watanze ikibanza cyubatswemo iyo nyubako. Naho mu yandi makuru tubabwire ko mu Rwanda hateraniye inama mpuzamahanga yiga ukwimakaza ikoranabuhanga mu bigo by'imari iciriritse. Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uzien Ndagijimana atangiza iyi nama yavuze ko u Rwanda rugeze kure mu gushyira ikoranabuhanga mu bigo by'imari iciriritse, aho nko mu mirenge sako bigeze kuri 94% byifashishwa. Daniel Akizimana tugeze inkuru ku buryo burambuye. Umwe mu baturage bakorana n'ibigo by'imari iciriritse bagaragaza imbogamizi bahura nazo ziterwa no kuba hari ibidakoresha ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga ntago biragenda neza, cyane ko amafaranga bashakiye atariho yabonera, cyangwa se wabutunguwe na esanse cyangwa se ikibazo runaka ukaba utabasha guhita uyabona ako kanya. Ubwo rero twifuzaga ko sako nayo yareba uburyo ishakisha igakoresha ikoranabuhanga, wajya kuri sako ya Kanombe ukayabona, wajya kuri sako ya Kinyinya ukayabona. Nk'ubu njye nakoranaga na sako nayifungurije Nyamasheke kugira ngo nzasabe inguzanyo Nyamasheke, ariko amafaranga nabikije za Nyamasheke kubera ko nkorera i Kigali kongera kuyabikuza ngo nugusubira Nyamasheke. Mu nama mpuzamahanga yiga ku kwimakaza ikoranabuhanga mu bigo by'imari iciriritse iri kubera mu Rwanda, hagaragajwe ko ibigo by'imari iciriritse byinjijwemo ikoranabuhanga byihutishije serivisi biha abaturage. Rwambarerize ni umuyobozi wa Sako Rwinkwavu mu karere ka Kayonza. Icyambere byoroheje uburyo bwa reporting. Reporting system iroroshye. Umva nimba ukoze imbere tugikorera ku mafishi byasabaga kugenda kuverifia kuva kuri gishe kugeza muri comptabilité ifishi ku ifishi ureba transaction kuri transaction, ariko ubu ngubu ni muri systeme uko munsi tugikrozing umunsi uhitubona report yose umuntu yabikuje cyangwa kaverisa kuri konte abona SMS kuri konte ye. Jackson Kwikiriza, umuyobozi w'ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse mu Rwanda Amiri, agaragaza zimwe mu mbogamizi ziri mu mikorere y'ibyo bigo zizavaho mu gihe bizimakaza ikoranabuhanga. Imbogamizi turimo duhangana nazo, icyambere dushaka nuko abanyarwanda bose begera imari, icyo nicyo cyambere. Ariko ikigaragara nuko hari abatabona uko bagera ku bigo by'imari ngo bazigame gake bafite. Turashaka ko buri munyarwanda wese yaba umwana yaba umukuru azigame icyo afite atavuye aho ari, atishyuye 1000 ngo ajye kuzigama 500. Turashaka ko buri munyarwanda wese amenya gukorana n'ibigo by'imari, icyo nicyo cyambere. Nta kundi cyakorwa rero tudafite ikoranabuhanga rigira hose. Icya kabiri, turashaka ko umuntu ashobora gusaba serivisi atavuye aho ari, ni urugero y'inguzanyo. Waka inguzanyo utange amakuru yawe bayabone utabanje kujyayo, babyemeze muri sisiteme
baguha inguzanyo itabanje kugira ngo mujye mubibona nk'ibihugu byateye imbere nka Kenya hari n'igihe bakubwira yufite umurongo wabo hano bakakubwira ngo ukeneye inguzanyo y'ibihumbi ijana nibyo dukeneye nta kindi ariko icya gatatu dukeneye ni ukugira ngo noneho tutaza n'ikoranabuhanga mwarabibonye ko nk'umurenge sako barimo barahabwa ikoranabuhanga ibigo by'imari bindi bafite ikoranabuhanga nani umurenge sako bafite ikoranabuhanga ariko bazi kurikoresha neza haramutse havutsemo ibibazo bashobora guhangana nabyo nicyo kibazo dushaka gukemura kugira ngo tugire ikoranabuhanga ariko tumenye no kurikoresha neza Minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr. Uzeri Ndagijimana yagaragaje ko ubigihugu gishyize imbaraga mu kwimakaza ikoranabuhanga mu bigo by'imari iciriritse aho nko mu mirenge sako bigeze kuri 94% leta ifite intego yo kugera ku iterambere kandi rigera kuri bose ridaheza muri urwo rwego harimo uruhare rwa serivisi z'imari rurakomeye kuko nirwo rutuma ibikorwa byinshi bishoboka cyane cyane iby'abikorera muri abo rero hari abafite ibikorwa bito hari abagitangira hari abafite gahunda zo gutangira abo rero usanga batarajya kuri gukorana n'amabanki manini bigatuma bakenera izindi serivisi zijyanye n'urwego bagezeho bigatuma rero ibigo by'imari iciriritse za microfinance arizo usanga ari igisubizo kuri bo naze rero kugira ngo zikore zitange serivisi nziza kandi zihendutse zigera no ku bantu benshi ikoranabuhanga rifite muhe rukomeye hari intambwe zimaze guterwa rero mu rwego rwo gukoresha ikoranabuhanga nk'umurenge sako ubu ngubu tugeze kuri 94% tushyiramo ikoranabuhanga ku buryo umurenge usako ukora kimwe n'andi mabanki abantu nta by'udutabo n'amafishi ku buryo izo hacyasigaye naho 6% kari hafi kurangira inama mpuzamahanga yiga ku kwimakaza ikoranabuhanga mu bigo by'imari iciriritse iramara iminsi ibiri hano mu Rwanda aho abahanga mu bukungu n'ikoranabuhanga bazaganira ku cyakorwa mu guteza imbere ikoranabuhanga no guhanga udushya mu bigo by'imari iciriritse Denire Hakizimana Fresh TV makuru tuyakomereze mu butaberaho urubanza rwa Barikana rwabaye kuri wa 23 Gicurasi 2024 mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge aho yaburanye yemera icyaha ndetse agasaba gukurirwaho ibihano icyakurikiranyweho n'icyo gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko Barikana yabaye umudepite kuva mu mwaka wa 2023 mbere yaho akaba yari umuyobozi mu biro bya Minisitiri w'Intebe hagati y'umwaka wa 2012 na 2023 kuva mu mwaka wa 2023 kugera mu mwaka wa 2023 uyu mugabo yari umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu mu gihe yari prefe wa Prefecture ya Kibungo hagati y'umwaka wa 1999 na 2001 icyemezo cy'urukiko kizasomwa kuri uyu wa gatatu tariki ya 29 Gicurasi 2024 naho handi makuru yakomereze mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Bugesera aho bamwe mu baturage bo mu mirenge ya Jurumayange na Ririmba ho mu karere ka Bugesera baravuga ko bahangayikishijwe n'ubujura buri gufata indi ntera ikibabaje ngo n'uwo bafashe bagategekwa kumutegera moto kugira ngo imugeze kuri polisi. Polisi mu ntara y'Uburasirazuba yabwiye televiziyo na radio Flash ko icyo cyemezo icyo kibazo bari kugikurikirana kugira ngo gishakirwe umuti ariko ko ndetse bagiye gufatanya n'abaturage mu kugihashya. Ali Gilbert Dunia tugeze inkuru ku buryo burambuye. Aba baturage bavuga ko abajura bitwikira ijoro bakiba ibintu bitandukanye badasize n'amatungo muri make ngo nibakiryama ubu ntago tukiryama bitewe n'uko abajura baraya bari kutwiba nk'ubejo bundi banyibye inguru 180 naryamye nsanga basimbutse igipangu inguru bayitwaye byagera nijoro kumva ukana ko bamwibye nanjye hari igihe nejeje ibishimbo barabyiba saba ubuyobozi ko batuvuganira bakaduha inzego z'umutekano kuko bajura batuzengereje iyo mituweli nimba warayitunga utegereje kuzatanga mituweli kurya tungo nabyo ugasanga barijyanye n'ubu hari n'umugabo arebe ibyo intama ebyiri muri iri joro kandi mu masaha ya saa tanu basigaye batwiba amasaha akiri mazima rwose saa tanu saa sita itunga barijyanye kandi se ntabwo mugira irondo ry'umwuga amarondo y'umwuga arahari ariko naho urebye bagucunga ku jisho
tuvugana nk'abasambo bakunda kutwiba bakadufasha kubashakisha bakajya barabafata twe twumva bibishobotse bajya bagifata gato banakirasa kikava mu nzira kuko n'ubundi giteza umutekano mukeya umuntu asigaye abaho nabi niyo mituweli kikivuga turabona n'abanyuma bitewe n'uko bari ritungo ryakavuyemo Aba baturage barasaba ko aba bantu bashakirwa imirimo yo gukora bakava mu bujura kuko benshi batagira akazi. Urabona dufite abantu benshi bakenera kurya badakora. Aturuka impande n'impande ugasanga umuntu abyutse mu gitondo afata icupa weho wirirwa mu murimo uri gufuragurika weho ukiyorera gatungo cyangwa ukiteresera ushaka amako gatoki ejo wagenda ugasanga wa muntu wiriwe yicaye abuze amafaranga yo kunywera aje gufata ka gatoki kawe cyangwa ka gatungo. Ntabwo umuntu abona ahantu bakorera ubwo rero akaba ari uko bimeze usibye kwibwa aba baturage bavuga ko bababajwe no kuba uwo bafashe bategekwa kumutegera moto imugeza kuri station ya police bagahekana ari batatu kuri moto ngo kibazo kidangayikishije ibisambo biratwiba byamara kutwiba wabifata ukabura uko bigera ku murenge transport kabura ukishakamo amafaranga kugira ngo ubitegere kugira ngo bigeze ku murenge bikurikirana gusa mutwara gute gisamba no kugitegera moto kugira ngo ushake ikintu kigezayo nyine gihanwa ariko wagitegeye ribwo kagera kandi amafaranga ukayatanga kugira ngo urebe uko uwo muntu yakurikirana ukurikirana ibyawe kwa kuba bamaje kwibwa ujya kumushyikiriza inzego ubora mwijyane umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba twizera imana Hamudun yabwiye radio na televiziyo Flash ko bagiye kubikurikirana ariko asaba abaturage gutanga amakuru ku gihe. Ubujura bwo ntago dushobora kureberera ngo twemere ko ubujura buhabwa intebe twumve ko abajura baturushije imbaraga. Birasaba ubufatanye n'inzego zitandukanye n'abaturage cyane cyane bakaduha amakuru yihuse tukamenya bafite iyo migambi yo kuba biba cyangwa se abantu bari mu midugudu batazwi neza ibyo bakora. Ndakeka ko ari abajura tukabikurikirana dufatanyije n'inzego zitandukanye mu mbogamizi zo kwitwarira umujura ku murenge ndetse ategewe Hamudun yavuze ko bitemewe ko umuturage yijyanira umujura ko hari uburyo bwinshi akwiye gufashwamo yaba ni amakosa akomeye cyane akora kubera yuko imodoka ya Mayange yo yarakize kandi uburyo dukoramo ntabwo turabasha kuba dufite imodoka ahantu hose ariko tuba dufite uburyo imodoka imwe ikavaringa imirenge nk'itatu yegeranye igakoramo operational hose dufite imodoka imaze niki igomba gukora yewe usibye n'iya Mayange ntago niyo byaba byagaragaye dufite ikibazo n'indi yava na Nyamata cyangwa ikava na Gashora ikajya gutabara abaturage imirenge ya Juru Mayange na Ririma nimwe mu mirenge 15 igize akarere ka Bugesera igaragara ko ikomeje guturwa cyane ahanini biturutse ku kuba hari kubakwa ibikorwa remezo icyakora ugasanga higanje ibikorwa by'ubusinzi bikabije bidatana n'urugomo biri mu bitiza umurindi ubujura Ari Gilbert Dunia Flash TV mu karere ka Bugesera arakoze cyane andi makuru tuyakomereza mu mujyi wa Kigali hari abatuye muri uyu mujyi wa Kigali bavuga ko leta ikwiye kuzajya ireba niba bacukura mu birombe by'amabuye y'agaciro bujuje ibisabwa mu rwego rwo kwirinda impanuka zikunze kubera hafi yaho hacukurwa ibirombe Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo iravuga ko ku bufatanye n'izindi nzego n'ubundi hakorwa ubugenzuzi buhoraho cyane cyane ku bakoresha ariko ngo n'abakozi ibasaba kubahiriza ibyo baba basabwa kwigira isa tugeze inkuru ku buryo burambuye mu mpera z'umwaka ushize mu ntara zitandukanye zirimo y'amajyepfo amajyaruguru n'iburasirazuba ni hamwe mu humvikanye ku bwiganze bwo hejuru nk'ahabereye impanuka zo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ikibazo cyahagurukije inzego zitandukanye hari abaturage basanga izi impanuka ziterwa n'uko ubucukuzi hari ubwo ababukora baba batubahirije amabwiriza bugenga ko leta ikwiriye kuzajya ireba niba bacukura mu birombe by'amabuye y'agaciro bujuje ibisabwa twumva ko abantu bajya gucukura amabuye y'agaciro bajya mu birombe barangiza bikabaritukiraho bikarangira bahatakarije ubuzima tekerezaho mbona ari ikosa ari ry'ababa babashyizemo baba batabanje kureba ubuziranenge bw'iryo taka cyangwa ngo barebe se hakomeye bingana iki ku buryo bitashyira ubuzima bw'abantu mu kaga cyo numva leta yashyiramo ingufu ni ukugibanza ikareba ko abo bantu bafite ibyangombwa bihagije bibemerera ko babasha gucukura ubwo butaka munsi ku makuru ku bitangazamakuru ahantu hose
duhora twumva yuko hakunda kuba impanuka zijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye mu birombe gihe cyose duhora tubyumva urebye ikosa n'iryo batanga uburenganzira bwo gucukura ayo mabuye ikintu leta yakora nuko yashyiraho ingamba zifatika zo guhagarika ibyo bintu bigakorwa mu buryo bwemewe n'amategeko Bwana Joseph Ngarambe asanga kugira ubwishingizi bw'abacukura amabuye y'agaciro nabyo byagira icyo bifasha mu gihe habaye impanuka bo igikwiriwe nuko abacukura bakagombye kuba bari mu makoperative cyangwa se barabaherewe uburenganzira kugira ngo nabo bakorana nabo bagombe kuba bafite ubwishingizi kugira ngo nimba habaye impanuka ari umuryango ubuza ababo haba uwagiriwe impanuka ashobora kuvuzwa abone uko yitabwaho cyangwa se abasize bayitabwaho Ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo ivuga ko ku bufatanye n'izindi nzego n'ubundi hakorwa ubugenzuzi buhoraho cyane cyane ku bakoresha ariko n'abakozi ibasaba kubahiriza ibyo basabwa Professeur Jeannette Bayisenge ayobora iyi ministeri Icyo dukora nka ministeri ndetse dufatanyije n'izindi nzego ni gukora ubugenzuzi buhoraho kugira ngo tumenye kuko ibigomba kwitabwaho n'abakoresha birazwi kuko dufite amategeko dufite amabwiriza abisobanura neza ibyo umukoresha agomba kuba yujuje nire bari ibikoresho by'ubwirinzi agomba kuba yaboneye abakozi bamukorera ariko nibireba abakozi ubwabo kuko hari giye baguha ibyo bikoresho byo kwirinda yaba bijyanye n'udupfukamunwa yaba ari bijyanye ibikurinda urusaku yaba ari bijyanye na n'udupfukantoki byose ukeneye mu kazi ariko ugasanga ntiwumvisha impamvu zabyo ntubikoresheje uko bikwiriye birumvikana rero amabwiriza hari ateganya ibyo umukozi agomba gukora nibyo umukoresha agomba gukora icyo dukora rero n'izindi nzego dufatanyije dukora ubugenzuzi buhoraho kugira ngo twongere turebe aho ibyo byubahirizwa aho bitubahirizwa nabwo hagafatwa ingamba Ikigo cy'igihugu gishinzwe mine peteroli na gaze giherutse kugaragaza ko mu myaka 5 ishize impanuka ziturutse ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro zishe abantu 429 bukomeretsa abagera kuri 272 kivuga kandi ko mu 2018 ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bwahitanye abantu 60 muri 2019 buhitana abantu 84 muri 2020 buhitana 71 muri 2021 bwica 61 mu gihe muri 2022 nanone bwishe abagera kuri 61 kwigira isa flash mu mujyi wa Kigali Andi makutu yakomereze mu ntara ya Majyaruguru aho bamwe batuye mu bice bitandukanye bigize umurenge wa Cyabingo ho mu karere ka Gakenke baravuga ko imbuto bejeje zirimo avoka matunda n'ibindi ngo n'imineke ngo byose batakibimarira ku isoko ahubwo basigaye basigaza nizo kurya mu rugo gusa ngo haracyari bamwe mu bafata imbuto zose bakazijyana ku isoko batarahindura imyumvire bagafata imbuto zose bakazijyana ku isoko nta na rumwe basize mu rugo ibi bikaba ari bimwe mu bituma habaho imirire mibi umuzonore tugeze inkuru ku buryo burambura mboga yazihinze ntiyazijyana ku isoko ngo umwana atage imboga nabatuye mu bice bitandukanye bigize umurenge wa Cyabingo ho mu karere ka Gakenke bavuga ko nubwo mu gihe cyashize imbuto zose bezaga zirimo avoka inanasi ndetse n'imineke byose babijyanaga ku masoko badasize ibyo kurya bo n'imiryango yabo ubu mbere yuko bajyana ku isoko basigaye basigaza izo kurya mu ngo zabo mbere yuko bijya ku isoko kurigisha inyigisho duhabwa umunsi ku wundi turahinga imbuto imboga tukajyana ku isoko tugasagura n'ibyo kurya biragoye ariko nkanjye ufite umwana ntabwo nakeza ngo mpfe tukajyana mu isoko nta munyu ufite tubwiza umunyu ushakisha ubundi buryo none se ako gatoki ubundi gahora mu rutoki ushakisha ubundi buryo wabona amafaranga yo kugura umunyu ugakora nk'ibyo bijumba ukajyana ku isoko ukagura umunyu izo voka zeze voka zakwera ukagira izo usigaza mu rugo izindi ukajyana mu isoko barahanura bakarya abandi voka zo ntazagenda zose ntabyakunda abana baryaga hari ibintu abaturage bakundaga kurya nk'imboga yazihinze ntiyazijyana ku isoko ngo umwana atage imboga cyangwa voka navuka ariko kamara ni n'amagi kugira ngo bayaha abana bwabigoranye isoko si bwo turi guharanira iki tutarinze ubuzima bwacu abana bakaryaho
byaba byinshi umuntu yabuzeho nyine akuru akajya kukazana. Gusa nubwo bamwe bamaze guhindura imyumvire yo kumva ko imbuto zose bejeje badakwiye kuzijyana mu isoko badasize izo kurya mu rugo, hari bamwe mu bagitsimbaraye bumva ko imbuto zose bejeje bagomba kuzijyana ku isoko. Bazijyana mu isoko kubera iki? Ngo baje gushaka mu mafaranga y'abahinzi. No kuvuga ngo ugasanga umuntu afite urutoki ariko kurya kakamara kahiye ni ikibazo. Kamasenge ni ikibazo kubera ko n'abajya mu gihe bayikubiraga bakabaha amafaranga menshi. Kamasenge imwe hari uri kugura nk'ibihumbi umunani gatoya kandi. Kandi ari agato. Nyine ni ugufunga ni ukuba bafunze mu mutwe ariko igihe cyose ni uguhora nyine urigisha ni uguhozaho. Tujya mu nteko tukabyigishwa mu manama hirya no hino tukabyigishwa, hari abayobozi nk'abajyanama b'ubuzima bakabyigishwa bakaza bakabitubwira nko mu midugudu igihe duteranye. Ubwo rero biroroshye ubwo abantu bagenda babyumva buke buke hari igihe bizajya bugacika. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke, Uwamahoro Marie Thérèse umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, warasaba abatuye aka karere gutera ibiti by'imbuto ndetse n'ababiteye mu gihe byeze ntibakajya bajyana imbuto zose ku isoko badasize izo kurya mu rugo. Ariko mugatera n'ibiti by'imbuto. Abafite ibiti by'imbuto hano ni bande? Abafite ibiti by'imbuto bigeze kuri bitatu mu rugo mugire murye. Yego, n'ababifite rero ni ukubakangurira kubitera, kandi kubitera izo mbuto mukazigaburira n'abana namwe mukarya, ntizibe izo kujyana ku isoko gusa ahubwo mukazibagaburira. Muri rusange mu mirenge yose igize aka karere ka Gakenke, ubuyobozi ntibuhwema gusaba abahatuye gutera ibiti by'imbuto, gusa ngo buracyanahanganye na bamwe mu bateye ibyo biti by'imbuto mu gihe cy'isarura byose babimarira ku isoko. Muhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda.